Kujicha munsi cyo kuri wa gatandatu muri Amerika no kuvuga mu masaha y'ijoro I Kigali nibwo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yahuye n'abanyarwanda baba mu mujyi wa Boston uherereye muri leta ya Massachusetts mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Leta Zunze Amerika. Mu kiganiro yagiranye nabo yabasobanuriye ko iyi gahunda yo guhura nabo iri ababanyarwanda aho baba hose ku isi. U Rwanda naho abanyarwanda bose bari tuba tubashakamo inkunga umusanzu cyangwa se no kuba umuntu yabafasha no kugera kuri byinshi nabo aho bari ibyo bashobora kwigezaho ari abanyeshuri baza kwiga naha ari bashaka gushora imari yabo nayo bigenda neza ari uko umubano wa hagati y'ibihugu umeze neza. Perezida Kagame yavuga kandi ko mu byo bakora bagomba guharanira gushaka umuti w'ibibazo by'u Rwanda birinda guhora baganya. Gusa ariko asanga nubwo hari ibyo bahaha mu mahanga badakwiriye kwibagirwa umuco wabo. Hari ikintu ariko udashobora guhaha handi twifitemo dushaka guteza imbere buri gihe ni umuco. Umuco wo gukunda igihugu. Iyo ukunda igihugu uba wikunda. Rero uwo muco umaze kugaragara umaze gufata umurongo ntabwo ari ikintu gihahwa gusa hanze ngo wajya hanze uti ngiye guhaha umuco wo gukunda igihugu. Ibindi abanyarwanda bahaha imahanga Perezida Kagame yabasabye kubyifashisha bateza imbere igihugu cyabibarutse. Amajyambere yo muri ibi bihugu turimo ngira ngo murayifuza cyangwa arashimishije kuri ba nyirayo no kuri mwebwe muhari mufite ibyo mukora bitandukanye. Niba bishobora kuba hano se kuki bitabi wanyu kibitabi wacu. Ari abanyeshuri bari hano mwiga ari abakora imirimo ngira ngo nicyo cyangombwa byose mubikora mutekereza igihugu cyanyu. Mu banyarwanda bohe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame I Boston harimo kandi n'abavuye muri Canada no mu zindi leta zigize igihugu cya Leta Zunze za Amerika. Ni muri gahunda yiswe Meet the President mu Kinyarwanda bivuze ngo hura na Perezida yanitabiriwe n'inshuti z'u Rwanda ziba muri uwo mujyi wa Boston. Gracien Kwemana, Televiziyo Rwanda.